Yes, nchuti bakunzi ba JTV tubahaye ikaze mu kiganiro J Business Time cyangwa se ikiganiro twigaho tukanaganira n'abanya business bagiye batandukanye yaba babandi bakuze cyane cyangwa se babyibushye muri business yewe yaba na babandi bakizamuka. Nimba uri n'umusore cyangwa se ukabura urubyiruko rwitegura kumva ko rwakwinjira muri business, aha ngaha niho mugiye kuzajya mwumva ibiganiro bigiye bitandukanye ukabyigiraho kugira ngo wumve ko umuntu wenda yinjiye mu ubucuruzi bw'inkoko akagenda azamuka mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ndetse ushobora no kuvuga uti ndashaka gukora iki ngiki, ukanyarukira kuri JTV ukareba J Business Time ubundi ukabasha kugenda wunguka byinshi muri business ushobora kugenda ukora. Yewe nazaza indi ntoya tuzatugenda tunabagezaho amwe mu mateka y'abanya business bakomeye ku isi kugira ngo nawe uzajye ugenda wigira kuri bo ubwabo. Ariko ibi byose nta bandi batuma tubasha kubigeraho, mbowani ni igihugu muri rusange kiba cyaraduhaye amahoro, umutekano, ibyo byose tukabigenderaho. Kandi mbifuriza gukomeza kugira ishya n'ihirwe amahirwe twagiye duhabwa turushaho natwe kugenda tuyabyaza umusaruro mu buzima bwacu bwa buri munsi. Reka nkubwire ko mba nicaye ahangaha kubera Nine Image Studios ahantu hose uzayibona izarangwa na logo imeze gutya, urimo kuyibona 9 igisobanuro cy'umwataka, nimero 9 murabizi ko ari umwataka ukomeye cyane. Ubwo rero natwe twafashe hasi hejuru kugira ngo tubashe kwataka, nta kundi nyine ni ukugenda tugerageza kubyaza amahirwe tugenda duhabwa mu buzima bw'abanyarwanda muri rusange tukayabyaza umusaruro. Nine Image Studios rero niyo idufasha kugira ngo bino biganiro byose bibagereho 5 kuri 5 yaba aho tujya kuri tere nibasha kuduha ibikorwa runaka, nibasha kuduha ubushobozi bwo kugira ngo tugere kuri tere yaba kurarayo yaba amatransporo yaba kugenda. Rero ikaba ibakorera amafoto meza cyane yaba amafoto yo gupostinga y'anniversaire yaba bridal shower yaba gufotora ubukwe yaba kugwa ya mafoto yo muri cadre yaba kugukora filme documentaire. Rero aho ngaho nta handi wabisanga uretse muri Nine Image Studios. We wakwibaza ngo abangaho bakorera muri Amerika? Oya, ni mu Rwanda, by'umwihariko ni mu karere ka Gasabo, ni mu murenge wa Kinyinya, ni mu kagari, ni mu mudugudu wa Nyakabungo, ariko ni hariya neza ahantu hazwi nko ku mapartoma y'izuba, izuba apartment, ku cyapa cya bisi ureba ku ikorosi ryaho bita Igiheka. Aho rero niho Nine Image Studios ikorera munsi y'umuhanda. Aho ngaho iyo uhageze harangwa n'icyapa kinini cyanditseho Nine Image Studios, ndetse ninjoro kiba ari icyapa cyaka nta mayobera rero ahari, kubera yuko iyo dufite parking ndetse niyo uparitse muri icyo cyapa ubushobora gusigamo imodoka yawe, twebwe tuzaho duparika tukaza tukayitwara tukaguparikira, ubundi ukaza gufotoza famiye ndetse tukaguha urwibutso rw'umuryango wawe. Reka rero noneho mbanze mfate akaruhuko gatoya, noneho nzenganira n'umugabo akiza Yesu Bersheba, hanyuma atubwire byinshi mu bijyanye n'urugendo rwe yaba mu mateka ye bwite kugira ngo akubwire uburyo cy'business ze zagiye zizamuka kurinda ava mu bwana kugera aho ageze uyu munsi, aho yavuye mu bwana acuruza isabune atangiriye ku muti umwe ariko kuri ubu ngubu akaba ageze ku ruganda rutunganya ibikomoka ku mpu ruzwi nka TMC cyangwa se Technology of Making Skin iwacu. Murumva ko rero ikoranabuhanga rijyanye no gutunganya ibikomoka ku mpu babifashe cyangwa se bafashe hasi hejuru. Umugabo akaba afite intumbero zo kuvuga ngo nzava aha ngaha ngeze ahubwo nubake n'uruganda rukomeye cyane. Nge ndi Imana Iranguruye Jean Paul, reka tubanze dutumikire abadutumye noneho mu kanya tuze kugaruka tuganira nawe, ndetse mbabwira ngo ntugende udakoze subscribe kuri JTV Rwanda, ndetse ukore comment unakoresha ku bandi bantu bawe kugira ngo tujye turushaho kugenda tubana. Buri kiganiro cyose kigiye ujye uhita ubona notification hanyuma ukandeho ntuzacikanwe. Rero reka tubanze dufate akaruhuko gatoya tugaruka mu kanya. Umubare wacu ni 9, igisobanuro cy'umwataka, ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe yaba ubukwe, anniversaire, bridal shower, inama n'ibindi, nguhitiyemo Nine Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze. Muri Nine Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose, ibikombe, amakaramu, gukora ibitabo, kwandika ku ngofero, umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara. Ngwino wihugure gukorana live streaming, fotografi, gutunganya filme ndetse na social media management. Wadusanga muri santre y'Abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 0 7 2 8 80 91. Nine Image Studios.
your image will stamp your heart. Te prouver comme je suis grand. Eh murakoze Beresheba mbwana yavutse nk'abandi bana avukira amezi 9 ariko byaje ko ntiyaje kugira amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bose kuko yaje kutakaza mama we kubura mama we ataratangira mu wa mbere yari afite imyaka 6 mu ncamake urumva ko habayeho sinatinya kuvuga ko nyine mu hari iby'umwana yabuze kubura umubyeyi w'ingenzi w'umugore kandi uzi neza ko umwana wese yitabwaho na nyina akabura ntikaboneka n'inyina w'umuntu mu ncamake mu bwana bwanjye na nuko byangeneke ariko hagataho navuke mu ntara y'amajyepfo karere ka Gisagara umurenge wa Nyanza kagari ka Nyaruteje mu ncamake aho ngaho niho amavuko yanjye aherereye ngubu nkaba ntuye mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba mujyi wa Nyagatare ubwo muri rusange ni muri Nyagatare ha mu mujyi mu bugimbi bwawe wumva gutekereza kuzaba iki ubugimbi bwanjye ndabyibuka hagati y'imyaka 12 na 18 numvaga nzakora business ko niyo nakinaga imikino y'abana kuna abana baba bakina imikino nyine twiti y'abana cyangwa yitwi y'abana bubaka utuzuba batuba icyondo bakora utumodoka n'ibindi no guteka runonko cyane cyane mbyibuka iyo nari ndimo iyo twubakaga inzu nagombaga kugera nashyiragaho icyumba ka kiosque akumba nyine nzakoreramo business ubucuruzi yego ndumva byari biryoshye hanyuma uko wabitekerezaga niko byagenze cyangwa ko tuzi ko mu buzima hagenda habaho impinduka impinduka zabayeho kuko nakubwiye ko muri 81 nibwo nabuze umubyeyi sigara nderwa na nyogokuru na ba mama wacu ntangira ishuri nyuma yaho ngezemo hagati ndibuka abarimu banyigishije mu wa mbere ndi uko witwa Ntwari Ntwari n'umwarimu wafashije mu wa mbere yego ubwo nkibuka undi mwarimu wangira akamaro cyane mu buzima yitwa Jeanne nawe yanyigishije mu wa kabiri yongera no kunyigisha mu wa kane aho ni muri primaire umwarimu wanyigishije mu wa gatatu nawe ndamwibutse yitwa Gatodosia ubwo urumva ni hagati ya 81 na 86 muri iyo myaka nibwo nigaga primaire byaje kuba ngombwa rero ko ngira ikibazo cy'uburwayi ntazi inkomoko yabwo nari ndimo mva ku ishuri icyo gihe nari mfite umwana w'inshuti yanjye w'umusore bitaga Witonze mu gihe cyo gutaha saa sita ndabyibuka mwarimu amusaba yuko yamperekeza akantahana turagenda tugeze ahantu hari ibiti binini ku ishyamba bitaga Mayeri yego ndicara maze kwicara maze gutandukana n'uwo mwana Witonze nawe yaragiye mu kandi gace urumva twariganaga ku ishuri ariko mu by'ukuri tudataha ahantu hamwe angejeje aho ngaho ku nzira yagombaga kunjyana mu rugo nyine kwa nyogokuru ariko hagataho na nyogokuru yaje guhita apfa nari nabyibagiwe ubwo mama na nyogokuru bapfuye basa n'abakurikirana urumva cya kibazo wabazaga ati mu bwana bwawe wabaye ute urumva nakuze nk'abandi bana ariko nanone nakuriye mu buribwe rwose nakuriye mu buribwe ubwo rero naje kugira ikibazo nk'uko uyu munsi naje gusobanukirwa ubwo haje kuba makabazo niyumva ndi hasi ngwira urubavu ndabyibuka maze kunice ahantu ku gishyitsi ku gashyamba ku giti ku biti byitwa irarire sinzi niba mubizi urarizi yego ubwo rero ngayo amateka yanjye uko byangendekeye nisanga ntunguwe ntago nzi urwaye nari ndwaye ubwo aribwo ariko naje kugira gutya mbona n'umusore wabagaho iwacu nyine ku ivuko ariko atitwara neza yari muri ba bantu tubona nyine nk'ibirara niho naje kumenyera yuko burya umuntu wese aba afite ubumuntu uko yaba ari kose
abagomba kwitabwaho kimwe nuko atabura umuzirikana nkuko nanjye mu myaka ingana gutya nkimwibuka ineza yangiriye niwe waje aturutse muri rya shyamba bari bafite imirima hepfo y'iryo shyamba hano bitaga kukabutwatwa aho hari impamvu ntayibagirwa nuko muri ako gace niho mama yashyinguwe mu mateka nago nahibagirwa araza kira ku bitugu amekacuritse umuntu narwaye icyo ubwonko bwarakoraga ariko mu byukuri ibyankurwaga yampetse mabyisi yafashe amaguru ayashyira ku bitugu ubundi ngenda mpetse mabyisi kandi rwari urugendo rutari rutoye yego aranjyana angeza mu rugo ibyankurwagaho narabyumvaga ariko ntabasha kugira icyo nabikoraho ntavuga ntasubiza muri ntagari inzara ariko ntago yari inzara kuko icyo gihe ndabyibuka twajyanaga n'ibiryo ku ishuri twarapfunyikaga mu bihoho bihoho surabizi mu birere by'ingabo yego icyo gihe nama byararyohaga bakoraga inombe bagakora ibijumba ibishyimbo n'imyumbati isosi ntago yajyagamo mu ncamake ubundi nize ku kigo cy'amashuri bitaga ku Gisunzu kuko nari nturanye n'ikindi kigo cy'amashuri bita Rusongati aha aho hantu ndumva haranazwi rwose aho ku Gisunzu habaga n'abazungu ntabwo ari uko ngo nuko hari kera ngo tuvuge ngo haragendwaga cyane yego nanjye gukora business nabwo ni urugendo rurerure kuko kugira ngo business nze mu mutwe natangiriye ku gukunda umurimo ntabwo wakora business hatarimo gukunda umurimo uko byagenda kose muri bwa buryo nigaga naje gukora imirimo isanzwe yo umwana akora mu rugo mama wacu wari wasigaye undera yitwa Maria Bingimeza kuko ubundi mama nubwo twari mu majyepfo ariko amateka anyereka ko mama yagenze amahanga nawe ubwo bari bagarutse mu Rwanda na nyogokuru ariko n'ubundi bavuye mu mahanga najyaga numva aho bavuga za kaburantwa ntago nari impazi ajyana numva bavuga ku Gisenyi hagati aho mama akomoka muri izo nce za Gisenyi za Rubavu n'umugoyi birashoboka niba ari wakomoka sogokuru ubyara mama namubonye rimwe mu buzima niba akomoka hanyuma noneho ikintu wakoze bwa mbere ni iki nibyo nari ngiye kuvuga nakoze imirimo ishimisha umubyeyi wari usigaye mu nshingano za mama andeta ko nari mfite ba mama wacu babiri bangiriye akamaro mu buzima hari uwo Mariya hari n'undi bita Nyirasengimana Nosiyata abo bangiriye akamaro cyane yego na papa yari ahari ubwo hagataye impamvu nkomeza kwibanda kuri ba mama wacu ntabwo nibo bari bafite mu nshingano ariko papa yajyaga aza kusura njya mbyibuka arankunda kuko papa aracyariho n'umusaza nawe ninjye furaye mu muryango ariko iyo yatekaga inyama yahaga inyama mu rugo yazaga kuntwara kuko njye banguriraga indagara cyangwa indagara hari indagara nziza oya ntabwo naryaga inyama iyo nagiraga gutya nkahura n'inyama cyangwa umwuka wazo nagiraga ibibazo ku mubiri nkafurutwa ari byo uyu munsi umuntu yagereranya na mibe ariko byaje gukira nkuze nyuma ndazirya ubu nta kibazo rwose ntabwo ndagerageza yego hanyuma muri business ugenda uzamuka byagiye bigenda gute warumbajije umurimo nakoze watumye ntangira business yego byabaye ngombwa ko dusarura amasaka urabona ko mu gihe cy'isarura ry'amasaka habamo gutema bakararika amasaka kuri bayatondesha imirongo babyita kuyararika bashyira ku mirara batondesha hakazabaho kuyagesa hakazabaho kuyahura hakavamo imishishi inkumbi n'ibindi bakagosora
ubwo hagati rero nitwaye neza muri ico gihe cy'isarura ryo mwaka harimo muri za 85 na 6 na 6 kurumva nari nkiri umwana mutoya maze kubashimisha rero muri iyo mirimo nakoraga hakurikiyeho gusekera muri ya mirimo nakoraga noneho biza kuba ngombwa ko mbere yuko dusekera bampaye uburenganzira bwo guhumba guhumbura byumva yego kugenda umuntu afatamo ayasigayemo yayandi yagiye aza hurugombyi yego yayandi yagiye aza ibihemba n'upfu mu gikenyeri bampa uburenganzira bwo kugenda nikuriramo yasigaye ndabyibuka icyo gihe aba ayo nabashe gukuramo nayagurishije amafaranga 15 icyo gihe 15 yari amafaranga menshi pe kuko ifaranga agaciro k'ifaranga rimwe karakoraga n'urumiya rwarakoraga urumiya ntago narukoreshejeho nagiye mbona ibimenyetso by'udufa by'amafaranga ya kera icyo gihe bagitaga ko yaciwe ntago twayakoresheje ariko byibura ngiye amafaranga y'icyo gihe yo narayabonye niyo nakoresheje noneho ba twari mu rugo hari n'inkwavu urabona ukuntu urukwavu rurwara ugasanga ugutwi kumwe kwahengamye urwo rukwavu narwo byabaye ngombwa ko barungabira barungabiye ndabyibuka isoko ryaho ry'inyaruteja rirema kuwa gatatu no kuwa gatandatu ukundi ujyana ku isoko narugurishirije ahantu bita mu kigugu hafi aho ngaho hafi y'amashuri mu Rusonga ati bampa 55 ubwo muri make nari maze kugira amafaranga afatika 70 nk'umwana nari ngize amafaranga bwa mbere angana gutyo nta kindi nakoze business natangiye nese ngenda ngura umuti w'isabune isabune ndende ibiriho ibice bitandatu icyo gihe igice twakigurishaga 10 kuko ndarangura ndanguramo isabune ya 50 niko yarangurwaga icyo gihe cya 48 none ugakata akavamo 60 cya 58 cya 55 iyo baga wahombye ngukaga 5 ku muti w'isabune iyo ngukagaho make ubwo naragiye nguramo wa muti w'isabune w'amafaranga 50 nguramo n'icyuma cyo kuyikata cy'amafaranga 5 ubwo mu ncamake nakoresheje 55 asigara na 15 ubwo igishoro cy'ibanze mu buzima naho cyatangiriye hanyuma urakomeza urazamuka reka dusimbuke dufate mu myaka ya .com nyuma ya 94 ubuzima bwakomeje gute ntago twagera nyuma ya 94 kuko hagati ya 80 na turimo kuvuga na 90 ndabyibuka icyo gihe niho hatangiye urugamba rwo kubohora igihugu njyewe nahise n'ubundi ntakaza amahirwe yo gukomeza kwiga noneho ninjira muri business kuko nari naratangiye kubigerageza noneho ntangira nta gifaranga rijya ribiha ariko ifaranga uko ryaba ringana kose bitewe n'igihe cyaryo riza riryoshye yego ubwo rero nakomeje gucuruza ya masabune nkacuruza imyunyu nkacuruza imigati nkacuruza ubunyobwa nkanorora n'amatungo matoya magufi amatungo magufiya ubwo nyuma yaho rero byaje kuba ngombwa ko inzozi nari nifitemo kuva ku myaka 12 nagiye Bujumbura uko urumva amajyepfo naciye ku Kanyaru ndambuka ariko nabwo ntago byari byoroshye ni umuntu nyine nawe yaje arambwira ati ngwino tujyana ahantu hari uhakorera business bikagenda neza ariko nawe nyine ubwo nagezeyo burya si byiza ko umwana ugitangira kugerageza amahirwe y'ubucuruzi cyangwa se n'andi mahirwe yose yaba abonye yumva amabwire y'uwo abonye wese umuntu koko yaranjyanye ariko andira utwo nari ifite muri make nge namubereye itike imufasha kuva yego asubirayo kuko yaravuyeyo ndamwibuka aranjyana amaze kungezayo yangejejeho nka saa yine z'ijoro ari ubwa mbere ngeze mu mujyi ungana utyo mu kindi gihugu duherukana ubwo agutayo ntayeyo ubwo ntangira nyine ubuzima urabyumva ubuzima bw'uburibwe nabivuzeho ubu burakomeje naho narindi mba ndahavuye ntangira guhangayika ariko nabwo bisobanuye ko iyo umuntu ageze mu bibazo
amenye uko abyikuramo. Amenye uko abyikuramo. Eh naje kugira amahirwe naringeze mu gihugu tujya guhuza ururimi ariko nawe ntago bisa neza. Ibujumbura bakoresha igiswahili. Muri kwa gukoresha igiswahili abona gerageza kuvugana nawe ntago twahuzaga ariko nza kuba. Tuvuganaga ikirundi se. Kenshi ni kinyarwanda kenshi nari ndi mu gace bakoresha igiswahili eh hari uduce bakoresha ni igiswahili cyane ni igifaransa yego ni igifaransa ubwo rero naje kubona umukecuru rwose wari ugiye kugura petrol kuri station afite akajerekani kano ka litre 5 avuga ikinyarwanda yumva amuvugishije numva aranyumvise niyo mpamvu buriya umunyarwanda aho yaba ari hose afasha mugenzi we yego ubwo ngaho rero ubuzima buba buratangiye andangira ahantu njya gukora akazi nk'umwana nyina akazi ko mu bwana nawe urakumva no gukora imirimo isanzwe yo mu rugo nyikora neza ubwo ntangira kumenyera ko ntangiye kumenyera urumva hari nko muri za 93 ni muri 93 icyo gihe ubwo mu ncamake rero nibwo nabivuze nti ntago twagiranye ma genocide tutaramenye se mbere ya genocide nabahavuzeho muri genocide ho byari byifashe bite ubwo nari na no mu gihugu ntago byari bimeze neza icyo gihe kuko umutekano nyine birumvikana ntago rumeze neza ariko amacakubiri yari yose ariko nje nagiye ari mu rwego rwo gushaka imibereho irenze kuyo nari ifite icyo gihe ngezeyo rero nubundi nakomeje business ngeze Bujumbura cyabaye ngombwa ko nakomeje business aje kuboneka umugabo uvuka mu gice cy'iburengerazuba muri za Bugarama sanga aracuruza imyenda yacaguwa ahambura amabaro noneho nje nkajya muhamagarira abakiriye yego ujye ubibona n'abandi bana bara 55 yego ubwo nkamuhamagarira abakiriya akajya amemba amafaranga yamembaga 1500 ubwo ku kwezi yari nk'amafaranga 50 ku munsi yari 50 yamembaga 1500 noneho uko yayampaga nagendaga nizigamaho duke ya amwe nka yakoresha akaba nigiye ampaye n'amafaranga yo kugura irindazi nk'umwana cyangwa igi cyangwa umuneke nuko bikaba ngombwa ko hari n'igiye byabaga ngombwa ko njya mu rugo kurya ayampaye yo gutegesha nayo nka kintu igitsi nyine nayo akambera ubwizigame ubwo ubuzima bwanjye bwa business bwakomeje kuba uruhererekane biba ngombwa ko umutekano mu Burundi nabwo biba biranze naho biba biranze habaho guhunga kwanga kw'i Burundi ndumva byibuka mu gihe cyandadaye uko icyo gihe nanjye cyangizeho ingaruka ntangira ubuzima bwo kwirukanka gutyo ntabwo nahise ngaruka byaba ngombwa ko umuntu yahungiraga ku gace kamwe icyo gihe twabaga ahantu bita mu kinama byaba ngombwa ko njya mu gace ko mu Buyenzi abandi barahunga bakomeza bagera muri Congo za Uvira ariko njye ntago nigeze ngera kure kuko n'ubundi nari umwana aho nageraga wahita gufata ubuzima bwawe nafataga ubuzima bwawe yego ubwo rero wa mugabo nawe twaje gutandukana kubera ibyo bihe nyine bitari umutekano utarumeze neza ariko ntangira kubona abandi nkorera ariko nanone nguma muri business yego naje gukorera umugabo bitamana se mukorera mu buryo bwo muri kioske kantine curuza amata tukajya tujya tuje Bujumbura tukajya aho bita mu kibitoki kuzana amata mu modoka uko njyewe nahise urumva nahise mba boy chauffeur cya convoyeri nagendaga ndi cyunze ya makani arimo amata kugira ngo hatagira uyangiza nari tandiboye yego ariko tandiboye ndumva ari igiswahili nta ikingenzi nuko byose turabirumvikana yego hanyuma urugendo rwa business rurakomeza uvuye muri ibyo by'ubwana uvuye mu buzima bushaririye winjiye muri business
nihe havu igitekerezo cyo gukora business yo gukora ibikomoka ku rugo? Aha, nubundi nta handi muri kiriya gice niho byavuye. Kugira ngo iyo business nyinjiremo byabaye ngombwa ko hari ukuntu mbere hakorwaga hari hamarangamuntu y'impapuro ataraye mu ikoranabuhanga. Icyo gihe rero kugira ngo irangamuntu ibashe kugira uburambe habagaho kuyifunika mu mashashi. Izi shashi urazibona, yego. Nagiraga ahantu barimo barabikora nkahatinda cyane. Kuko kuva mu bwana bwanjye nageraga ahantu umuntu arimo arakora ikintu runaka gikoreshwa amaboko nkabitindaho ubwonko bwanjye bugakora cyane. Ubwo rero icyo gihe nibwo naje kubona ko ibyo bintu uwo nawe waba ari umwuga mwiza. Nubwo nicyo gihe nakora nanyuze mu by'imyenda, nyura mu by'ubucuruzi, hari n'uwigeze kumpa wa wundi yankuye muri mu kuzana ya mata ashingira akabari bare. Icyo gihe ntabwo kari akabari, yari bare, akajyaza n'imodoka nkaranguza amakaziye, naho mbona birimo imvune ndetse na risike nyinshi, biba ngombwa nisubira mu bucuruzi bwanjye n'ubundi bwo gucuruza imyenda. Nyuma ubwo rero uriko nagendanaga wa mwuga, nagiye aho ngenda hose mbona umwuga. Ni mwubwo buryo igitekerezo cyanjemo, ariko ntago narinze ko kizakomeza gukura kugeza uyu munsi aho kigeze. Byaje kuba ngombwa rero muri 1995 biba ngombwa nyine ko ntaha mu Rwanda, nk'uko n'abandi banyarwanda batahaga, nanjye ntaha mu Rwanda. Ntashye mu Rwanda asanga ahahoze ari iwacu ntabwo bimeze neza, abari bahatuye ntabahari, abandi barishwe jenoside yahitanye benshi. Nta munyarwanda n'umwe watinyuka ngo avuge ko nta ngaruka za jenoside yahuye nazo, yaba ari uwabayeho mbere, yaba ari uriho n'uzabaho. Ahubwo tugomba gukomeza kuvura ibyo bikomere twebwe bitewe n'amateka tuzi yabayeho, kugira ngo igihugu cyacu gikomeze kugira umusingi w'ubumwe bw'abanyarwanda. Yego. Hanyuma noneho ntago nkeka ko uyu munsi aho ibijyanye no gukora ibikomoka ku ruhu byaba bigeze, hari ahandi biba byaravuye kandi hasa nk'aho hari hasi. Yego. Aho ni he? Aho byavuye urumva ko n'ubundi naraje shyikira mu gice cy'amajyepfo. Hahandi n'ubundi ku ivuko. Ku muntu wabaye mu mujyi rero ntago byari kunkundira ubuzima bwo mu cyaro bwaranze, ibitekerezo bikomeza kunjyana mu mujyi. Nuko nisanze muri Kigali, nisanga muri Kigali ntangira n'ubundi nkomerezaho wa mwuga wo gufunika ibyangombwa. Nafunikaga amarangamuntu y'icyo gihe yari yatanzwe muri 1997, ndabyibuka amarangamuntu ya mbere ndumva ari bwo yatanzwe 1997. Kandi muri Kigali nahaje muri 2002. Muri 2002 nibwo nageze muri Kigali, nkora akazi gasanzwe n'ubundi ko gushakisha igishoro kugira ngo umwuga ukomeze ugende neza. Biba ngombwa rero ko n'ubundi naje kugira ibitekerezo bitatu. Ngira igitekerezo cyo gucuruza imyaka, ngira igitekerezo cyo gucuruza amatungo magufi cyangwa se gucuruza imbuto. Ariko kubera ya mpano niyumvagamo, byaje kuba ngombwa ko ngira n'igitekerezo cyo guhanga umwuga w'ubukorikori. Aho ngaho hari amafaranga nakore hano ku Kacyiru muri Croix Rouge, hari ikigo kuri Maison de Jeune hano ku Kacyiru kuri Croix Rouge. Icyo gihe niho nabasha kubona akazi bwa mbere. Amafaranga nakuyemo, yego, niyo nahise njya kuguramo ibikoresho bikora inkweto, ngura ibyuma, ibintu byuma bikata. Wari uzi se kuzikora icyo gihe? Ibyo njye nari nzi icyo gihe. Yego, icyo gihe bwari uburyo bwo gusana kudoda izisanzwe zicitse. Ariko kuko hari n'amahirwe yo gufunika aya makarita y'abamotari n'indangamuntu n'amakarita y'abanyonzi, ndabyibuka hari ishyirahamwe ry'abanyonzi ryitaga Natazero. Yego, nuko ubwo nafatanije na wa mwuga narisanga nko gufunika ibyangombwa, amarangamuntu n'amakarita asanzwe n'ibifuniko bya Bibiliya. Ubwo niho rero umwuga wo gukora inkweto watangiriye. Ngura ibikoresho bikora inkweto,
ntangira gusana nta rwacitse fingira ngo ari benshi ba yego je na uretse ko nyine nje nica yamura hano ku kinamba ku isoko haho zisoko ukataguri cyaho jya ku rwibutso kuri ra station ari ruhande rwaho haho zibyuma byasyaga ifi myumba ati umanutse gutya kakiru ni hari sente ya mbere na ishinzwe yego hanyuma bigenda bizamuka mpaka utangira uruganda ruto icyo gihe narigishaga nta n'umwarimu wundi narifite ibindi mu mutwe nibyo nakoraga ariko ufite amatsiko yo kumenya ngo byaje bite kugira ngo ubashe gukora urukweto noneho ruzima ari wowe rwikoreye niyo mpamvu burya igihe cyose leta n'umubyeyi leta y'u Rwanda leta umwe bw'abanyarwanda ndetse mboneyo n'umwanya wo gushimiranya ku president wa Repubulika y'u Rwanda ushishikariza buri muntu wese kwihangira umurimo aho ngaho iyo mu nama atanga mu mpanuro atanga iyo uzikurikije hari aho uva hakagira naho ugera aho ngaho naje gukomeza gukora muri bwa buryo ariko bangombwa ko icyerekezo none ndagihindura njya mu burasirazuba ari naho uyu munsi mbarizwa mu karere ka Nyagatare nabwo nagiye mu rwego rwo gusura abantu bishuti ariko mpagize sangana na hantu heza ho gutura ho gukorera noneho ni na bya bikorwa byanjye yego ubwo ni muri 2004 nibwo naje mu karere ka Nyagatare ubwo naho urumva myaka 20 irashize urumu konyine okay na karere kanyuzemo muri Nyagatare urugendo rw'inkweto rwabaye gute urugendo rw'inkweto rwarampiriye rwagenze neza ko byabaye ngombwa nabanje no gukora imirimo y'ubuhinzi ariko muri kwa gukora imirimo y'ubuhinzi nabwo wa mwuga wanjye narawukomeje ameza nkora maze gukora haje kubaho gahunda pepemeri amajyambere mu cyaro umushinga wa pepemeri amajyambere mu cyaro niwo natangiriyeho baduha amakuru yo gufata abantu bose bafite icyo bashobora gukora mu buryo bw'ubukorikori nanjye nisanga ku rutonde ndiyandikisha ntangira amahugurwa muri gahunda y'ubukorikori pepemera amajyambere mu cyaro nuko tutangira amahugurwa ubwo biba ngombwa ko njya guhugurirwa i Nyamirambo ku musaza bita Gatorano mboneye n'umwanya wo kumushimira niwe wanyigishije gukora urukweto mu buryo bwuzuye yego ari iruhande rw'umusigiti hanyuma ukora urukweto rwawe bwa mbere wabyakiriye byarashimishije cyane kuko twakoresheje n'ubundi mashini zigezweho dukoresha imashini zigezweho z'icyo gihe urukweto rwanjye rwa mbere ndetse no mu ishuri yabo twakoranaga ndabyibuka naje kugira umwanya mwiza uwo musaza abasha no kumpa n'imashini iriya dinamo ituruna isena ariko kuko nta muriro nari ifite aho nakoreraga nabyo nayibitse nk'imyaka itari mica kugira ngo mbashe kuyikoresha yego iterambere ryarakomeje umuriro urahagera noneho bimba ngombwa kuko icyo gihe nari mu murenge wa Gatunda ndanimuka nza mu mujyi wa Nyagatare nkomerezaho naka amafaranga muri banki 360,000 nguramo imashini ndabyibuka 2,200 naguze imashini 2,200 ubwo ndakomeza ndakora ngenda nguriraho n'ibindi bikoresho bijya bitandukanye ubwo mu nshamake nuko nguko naje gukomeza kwihugura nkajya ngendamo n'amahirwe atandukanye hakaza gahunda ya komesa tukugurirwa hari masaka ndumva twaraguriwe muri gahunda ya RDB na komesa na minikomu kugezana n'izi saha uyu munsi maze kugira ubumenyi ntago navuga ngo burahagije 100% kuko ndacyari mu rugendo ariko byibura ho ngeze harashimishije kubigendanye n'ubumenyi yego hanyuma kuri ubu ngubu urukweto ukora rufitanye isano ki n'isoko mpuzamahanga ese
ni rwa rukweto n'umutaliyani yakwambara ni rwa rukweto nyine nawe uba wumva ko rukunejeje urukweto ruranejeje kuko iyo urebye aho umuntu yatangiriye n'ahageze tubasha gukora urukweto n'ubundi ruri ku isoko mpuzamahanga none icyo gihe haje kubaho na gahunda yahanga umurimo nyuma ya pepemera amajyambere mu cyaro yo nayo nyapurayingamo ngira amahirwe mbona inguzanyo ya miliyoni 5 nkomeza kugenda nzamuka ntanga akazi ndigisha nanjye ibindi mo ngenda mbihaba ni nkuko nanjye nagiye mbihabwa kuri gahunda ya leta na n'ubu ngubu ndabikora ngira abo nigisha ariko kubigendanye ni na produit yacu y'urukweto ibikomoka ku mpu n'imikandara nta kibazo gihari cyo kuba bijyanwa hirya no hino kuko twagiye tubona n'amahugurwa mpuzamahanga n'ubundi yo kunoza ibyo dukora nk'uko dukomotse muri Tanzania na bagenzi banje muri gahunda ya association la prorepo y'ibikomoka ku ruhu mwanza ndumva muri uyu mwaka nibwo tuvuye mu kwa gatatu nibwo twariyo nabwo kwari kunoza kwiga kunoza hanyuma rero urwanda rugenda rutanga amahirwe ku bantu bose bafite ibyo bakora nkeka ko ari byo natwe dukomeza kugenda dushimangira tunareba ko buri muntu wese waba ufite icyo yakora yagenda akibyaza umusaruro ubudozi bw'inkweto cyangwa se gukora inkweto ni ikintu cyoroha ku buryo urubyiruko ruri hano hanze rwabyinjiramo mu buryo bworoshye rwose nta kigoye kirimo kuko ni ibintu bikoreshwa amaboko bigakoreshwa cyangwa abantu batinya kwitwa bakorodoni abo babitinya ni ukuvuga ngo ni wa muntu utahinga ni wa muntu utafura ni wa muntu utateka birumvikana ko nta n'undi murimo yashobora ntiyashobora ubukanishi ntiyashobora ubufundi umuntu utinya gukoresha intoki nta n'ikindi yabashoboye ni umwuga usanzwe ariko usaba gutekereza ukoresha ubwonko n'amaboko kimwe n'indi mirimo yose ahubwo nuko umuntu akora yicaye igihe kinini nabwo biba bisaba kugira ngo ugire uko witwara mu buryo bwo kwirinda ko hazavuka ingaruka zo kuzagira ingaruka ku mubiri zo kwicara igihe kinini ugakoresha amazi ugakora siporo n'umurimo nk'indi isanzwe kugeza uruganda rwitwa nguki uruganda dukoreramo ni technology of making skin wacu kuva 2012 niryo zina dufite yego aho rugeze ubu noneho rugeze ku rwego rw'uko ba bantu rwagiye rwigisha bajye batandukanye kuva icyo gihe cyose rubaha akazi kandi rukabaha akazi bitabaye ngombwa ko baza gukora mu ruganda bitewe n'uko ifasi dukoreramo ari ntoya ahubwo twakoze uburyo bw'uruhererekane bw'ubufatanye noneho uriya mutekinisiye agakora noneho uruganda nk'urwamuhaye ubumenyi n'ubundi ya produit rwa rukweto rwakozwe kuko n'ubundi muba mumwizeye tuba tumwizeye ibyo akora ko byujuje ubuziranenge biri ku rwego rw'ibyo twifuza noneho twebwe tukagabana 50% ku nyungu akagira icyo yunguka natwe tukajya nuko ubu n'ubu harabo dufite bari muri gahunda ya gahunda yigira ku murimo uhanga akazi muri kuva 2018 nibyo muri gahunda yagira ku murimo dukorana na TVT ya Kiramuruzi Gakoni ubwo abagenda bacuka bishingira materiyo yabo abandi bakaguma mu kazi abandi nabo tukabagira inama yuko nabo bagenda bakihangira umurimo ariko tugakomeza kubaba hafi mu rwego rwo kubashakira amasoko twihereyeho bivuze ngo muri isoko ry'abanyeshuri banyu hanyuma noneho reka turebe ku bijyanye n'ingendo zigiye zitandukanye ingendo cyangwa se ingendo shuri zaba zikorwa yaba zikorwa hano imbere mu gihugu yaba n'izikorwa hanze y'igihugu wowe ubundi urugendo shuri urugendo shuri ngumvamo na amahirwe akomeye ni kaminuza yo ku rundi rwego iri paratike urugendo shuri wigamo kureba ukigamo imvugo ururimi intimi zijya zitandukanye ukigamwo udushya dutandukanye noneho iyo bigeze kuri wa mwuga wacu
haba hari ikoranabuhanga ritandukanye n'iryo dukoresha. Ubwo rero nimwe ubwo buryo numva urugendo shuri ko ruba rwihariye, ni umwihariko muri make, dore ko ari n'abakeya babona ayo mahirwe. Nihe hantu waba warasuye ukumva ko ukarishije ubwenge ku rwego rwo hejuru? Kugeza izisaha aho mperuka nasuye, uretse ko naje no kuba umwe mu batekinisiye bakuriye mu ruganda Kabarore Star Leather Company Limited. Icyo gihe nabwo Leta y'u Rwanda yazanye impuguke ku bigendanye no gukora inkweto bita Gadina muri gahunda ya Made in Rwanda. Kuva icyo gihe, kuva muri za 2014 na 2015, kuko ndabyibuka nibwo Made in Rwanda yongewemo imbaraga. Icyo gihe nabwo narahuguwe bihagije mugurwa n'abandi baduhuguriraga i Masaka muri Recreation Center ari i Masaka, naho mu ruganda naho narahuguwe mugurwa n'Umutaliyani, ariko ubu ngubu duheruka muri Tanzania, nabwo twahuguwe n'impuguke zo ku rwego mpuzamahanga. Aho mperuka ubu niho navuga ko byibura nubatse ubumenyi, ahubwo ari ugushyira mu bikorwa ibyo twize bisobanuye, kuko nubundi ingendo ziracyakomeje kuko kwiga ntago. Nayahe mahirwe igihugu cyaba cyaraguhaye ukumva birenze ubwenge bwawe? Amahirwe igihugu cyampaye, nanize isaha ntekereza ko ndimo kwitegura, ndi umwe mu barimo kwitegura kujya mu rugendo, nubundi ni urugendo shuri tekinike mu gihugu cy'Ubushinwa. Mu gihugu cy'Ubushinwa ni kundi mugabane, wenda mu Rwanda ni mu Rwanda, mu Burundi na Tanzania n'ahandi ni muri Afurika, ariko urugendo rwo mu Bushinwa kandi narwo rufitanye isano no gukora ibikomoka ku mu buryo bwo kubinoza, dore ko no mu buryo bugaragara Abashinwa bateye imbere cyane kimwe n'Abataliyani, nkuko najye mbigaruka ku bigendanye n'imyuga itandukanye yo gukora inkweto n'ibindi bikomoka. Uwari umudozi umukorodoniye atangiye kurira Rutemikirere kubera igihugu kimubyara cyane rwose, niyo mpamvu tuvuga ko ntaho n'amahirwe adasanzwe, ubundi n'amahirwe adasanzwe adafite inyegamo. Inyegamo mvuga ni ukuvuga ngo wenda hari undi muntu ubyihishe inyuma, oya, ntawe. Ni gahunda yo guteza imbere buri munyarwanda wese, ni ku rutonde nanjye nisanzeho, nahamagawe n'ikigo NIRIDA gishinzwe iterambere ry'inganda, kuko ndibuka ko mbere y'uko COVID iza hari umushinga n'ubundi twari twapurayinze muri gahunda ya NIRIDA yo gutunganya n'ubundi bikomoka ku mpu n'amahembe, bikomoka ku nka muri value chain y'uruhererekane rw'ibikomoka ku nka. Icyo gihe COVID bikoma mu nkokora, ntekereza ko na n'izi saha igihugu kigitekereza ku kuba iyo mishinga. Wumva witeguye kuvoma ubuhe bumenyi? Niteguye kuvoma nuko ngera mu kigega, n'ubundi ikigega shatse kuvuga umutwe, ubwonko bubika byinshi, hari ibyagiyemo kera kuva mu bwana, hari biherukamo, hari ibyo turimo ubu, ntabwo haruzura. N'ahandi hose, haba no muri Amerika n'ahandi hose, byaba ngombwa ko habonetse amahirwe yo kongera ubumenyi, numva nta kibazo. Ubumenyi rero ngomba kongera ni ukunoza ibyo dukora bikomoka kumu ku rwego mpuzamahanga, nk'uko nawe twabiganiriyeho mu kiganiro, kwigira ku mashini zirenze, kwigira design zindi, noneho by'amahirwe ibikoresho byinshi dukoresha muri uyu mwuga wacu tujya tubona ariho bituruka, cyane cyane nk'amamashini, amaforome n'ibindi bigiye bitandukanye. Uretse ko n'impu babigiramo uruhare, ndumva hari n'igihe hari n'uruganda bafite hari mu Bugesera, ntekereza ko rwari rumaze iminsi rwarahagaze, ariko ubu mfite amakuru y'uko rushoboka rwaratangiye gukora. Hari amahirwe menshi yo gukora yo gukorana n'abanyamahanga, kandi natwe twanajyayo tukagenda dufite indangagaciro z'umuco nyarwanda.
hanyuma umva uramutse uhawe amahirwe yo kuba wagira mu gihe waba uvuyeyo yo kuba wagira icyo wabwira umukuru w'igihugu, umva ari icyo wamubwira? Icya mbere ni uko nabanza kumushimira, namushimira kuko amahirwe atanga kuri buri munyarwanda nta wundi muntu nigeze mbona, nta n'uwo numvise wigeze ubikora. Nabanza kumushimira kukuba abasha kuzahura buri wese atitaye ku cyiciro arimo, nta vangura, atarebye umuryango avukamo, ahubwo ari ukumva ko buri munyarwanda wese agomba kugira umusingi, agomba kubaka umusingi wo kubaka igihugu akagira itafari ashyiraho. Ishimwe namuha rya mbere ni uko namushimira kuko aho ngeze kugeza uyu munsi niwe mbikesha. Yego, nifuza kugera hehe nka TMC? Nka TMC twifuza kugera kure hashoboka, noneho bikazaba n'uruhererekane no mu gihe umuntu yaba atakiri muri uyu mubiri, aba bandi bahawe bwa bumenyi bakaguma gukora bya bikorwa atari kuvuga ngo umuntu arangiranye nabyo. Birumvikana rero urugendo rwa TMC ntago ruzarangirira ku buzima bwanjye. Oya, baba ari abana nabyaye, baba arabonigishije bajye batandukanye, urumva ko TMC yagiye gaba amashami ajya atandukanye. Ese haba wenda hari inyubako ya TMC ikorerwamo yigishirizwamo cyangwa se ikorerwamo urugo ruganda, cyangwa mwaba hari ubundi bufasha leta ibaha kugira ngo mubone aho mukorera? Rero n'ubundi nabisobanuyeho mu kiganiro muri wa mushinga PPMR amajyambere mu cyaro mu karere ka Nyagatare, hari inzu n'ubundi yubakiwe abanyabukorikori ari nayo natwe dukoreramo, ariko turifuza ko twazagera ku rwego rwo kubaka noneho uruganda mu cyanya cy'inganda mu karere ka Nyagatare hariya rutaraka n'ubundi hagenewe inganda. Bisobanuye ko urugendo rwo kubaka uruganda rwacu Imana nibidufashamo, nk'uko n'ubundi amahirwe dukomeza kuyahabwa, twebwe tuzubaka uruganda mu karere ka Nyagatare. Niki noneho wabwira abanyarwanda bakoresha bashobora no kubagura inkweto za TMC ariko batazi ko ari izabo? Icyo nabashishikariza icya mbere ni ugukunda ibikorerwa iwacu mu gihugu, atari n'ibya TMC gusa, ahubwo Made in Rwanda ikaba Made in iwacu. Ni ibyacu tugomba kubikunda, ari ibya TMC, ari ibya bagenzi banjye bakora hirya no hino. Ikintu cyose cya Made in Rwanda kigomba kugira agaciro, ko icya mbere kiba cyatanze akazi ku munyarwanda, kikongera kikagarura inyungu hakavaho umusoro, kikongera kigatunga ubuzima bw'abantu batandukanye. Ubwo rero abanyarwanda n'ubundi bagomba gukunda iby'iwacu. Yes, rero mwumvishe urugendo rwa business rwa Hakiza Yusuf Sheba. Ese kuri wowe wukuyemo iki? Birashoboka ko nawe ubwawe warufite amateka wanyuzemo mu buzima bwawe bwa buri munsi, ariko ugasanga ntago wajyaga wibaza ngo njyewe nakora iki. Uyu munsi rero va ku giti, dore umuntu nimba unakeneye kwiga nawe cyangwa se gukora ibikomoka ku ruhu, nakubwira ngo gana TMC bakora mu karere ka Nyagatare, hanyuma babashe kukwigisha. Akarere ka Nyagatare ni akarere koroshye mu buzima bwo kubamo, mu buzima bw'imibereho. Amazu yaho ntabwo ahenze mu bukode nk'aya Kigali, amazu yaho arahendutse. Rero fata ukwezi kumwe cyangwa se amezi atatu ugende ubashe kwiga, umenye nawe umwuga ushobora kugufasha mu rugendo rw'ubuzima bwawe bwa buri munsi. Rero reka nkubwire ngo wumvishe ubuzima bwa mbere y'intambara, wumvishe ubuzima bwo bwa nyuma y'intambara, ariko wowe reba noneho aho ngaho kuri screen yawe, urebe nimero iri aho ngaho, ubundi igizwe n'8 210 250 na kanga, ibindi byose murabireba aho ngaho kuri screen yanyu. Nubwo ngubwo ahubwo mu mutwe wanjye ndumva nibuka gufata mu mutwe, ariko reka nkubwire ngo nujya mu karere ka Nyagatare ntukave utaguze umukandara cyangwa ngo ugure urukweto. Inkweto ushobora kugura uyu munsi ukazayiraga n'abana bawe bakayambara. Bisobanuye iki? Bisobanuye ngo
ni uruganda rugukorera inkweto nziza cyane runagukorera ibikomoka ku ruhu, amakofi, imidari, portecle. Nimba ufite hoteli, kubera iki wirirwa ujya kugura ibituruka mu Bushinwa kandi mu Rwanda dufite inganda zikora ama porte menu cyangwa se ibyo bashyiramo menu byiza cyane kandi biriho n'amazina ya hoteli yanyu? So rero nahandi nakurangira uretse muri TMC. Ibyo rero reka nkubwire kandi ngo nabo ubwabo bafashe iya mbere kugira ngo barusheho kugenda babibakorera mu buryo bwujuje ubuziranenge, dore ko buriya nazamukana ubuziranenge nabo bayiyobotse kugira ngo nabo babashe kugenda bagira knowledge cyangwa se bagira ubwenge bwo gutuma barushaho kugenda baha abanyarwanda ibikorwa bimeze neza. Reka rero mbashimire kuba twabanye mu kiganiro cyacu cy'uno munsi Jade Business Time. Reka mbifurize gukomeza kugira ishya n'ihirwa, ariko kanda subscribe ndetse ukane no kukazogera notifications zigeze kugeraho mu buryo bwihuse. Nge na Imane na Wunda Jean Paul, bye bye, ciao ciao. Imane ikomeze kubaha ishya n'ihirwe mu byo mukora byose. Ndakurarikira gukurikira ibindi biganiro kandi nkubwira ngo Ghana 9 Image Studios ubundi baguhe ifoto nziza cyane. Umubare wacu ni 9, igisobanuro cy'umwataka. Ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe, yaba ubukwe, anniversaire, bridal shower, inama n'ibindi. Nguhitiyemo 9 Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze. Muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose, ibikombe, amakaramu, gukora ibitabo, kwandika ku ngofero, umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara. Ngwino wihugure gukora live streaming, fotografi, gutunganya filime ndetse na social media management. Wadusanga muri santre y'Abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 0 7 2 8 8 9 9 9 9. 9 Image Studios, your image will stamp your heart.